Biteze. Niso. Nawe se ko wabuze. Sharagari cyane nawe. Nawe se ko mbona umeze neza ugiye. Cyane umuntu ugiye kureba hano hirya nyine tu. Nago ninda ndayitanze. Nawe se ko wambwe ngo uzakunsura. Urakusigaye unaca no mu rugo utanavuze ko. Shasi nabikora. Ariko nzaza muri iyi minsi. Nzaza muri iyi minsi waje no munsi. Ndaza kubipanga ndebe nimba nabona umwanya ndaza. Urugo ni hese. Urugo na hirya ahubwo byabyizuje kunsura mu kanya. Ngiye hano hirya nimva aho ngiye ndahita nza kugusura. Sawa narebe ndagutegereje. Iki gikombe cyose cy'umugabo safuri cyane ibyo ntabwo bikureba aricyo ngiye kubikoresha bise birakure sawa usanze petit frère na nakakeye yigeze ateka nihangane nta kintu gihari tu Nta kibazo cyo nta kibazo. sigaye mbona muri iyi minsi ukeye atari Sheri nawe urabeshya use koko ni nibyo kabisa mo ndabibona oya nagari iza ufite n'amasoso baribonye yawo ngo urangiye sigaye nkureba numva nta muntu hano ku isi bite sister azibura sigazana n'icyano kacifungana numbwire aseko wambwiye ko muri umuntu arwaye seko nazi ko namusize mu buriri arembye zibura aka kandi usungira umurwayi ibyo tubireka aho kuko agasafuriya wari ukomba se wamuhaye ngo akombe nawe aseshera usigaye ukomba amasafuriya cyangwa ni bwa burwayi bwe bwiyongereye akaba yavangiye wasanga n'ubundi ari bwa burwayi bwe nimba ngize umurwayi reka nze ngwereke ko uburwayi bwanjye ari cerebro agasafuriya wagasize wagasize akuma uratimuka amasafuriya ukavuga ngo nigiye wawe ukabura umuntu w'umugabo yakomba isafuriya yemwe se umuguki ugiye ntabwo bwose wakwinamba n'igikoma kiracyarimo n'ubundi reka nikombe cyakora ntiwabuze byose impano yo ndabona uyibitseho